Ni mu kiganiro yagiranye n'abanyamakuru Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Nanone kandi Perezida Kagame yavuze ku ibaruwa isubiza Amerika ku mvugo igoreka amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Perezida Kagame yabajijwe ku magambo ya Antony Blinken, umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ushinzwe ububanyi n'amahanga. Wagoretse imvugo bijyanye na Jenoside yakorewe Abatutsi, asubiza ko iki kibazo kuri we cyakemutse kera. Mu butumwa bwe, Blinken yavuze ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifatanyije n'abaturage b'u Rwanda muri iki gihe cyo kwibuka inshuro ya 30 inzirakarengane za Jenoside. Blinken yagize ati, "Twunamiye ibihumbi byinshi by'Abatutsi, Abahutu n'Abatwa hamwe n'abandi babuze ubuzima bwabo muri iyi minsi y'ubugizi bwa nabi bw'agahomamunwa." Ayo ni amagambo yavuzwe na Blinken. Perezida Kagame yabajijwe niba hari icyo yaba yaraganiriyeho na Bill Clinton wari uyoboye intumwa za Amerika zitabiriye umuhango wo kwibuka kijyanye n'uburyo Amerika yakomeje kwinangira gukoresha imvugo iboneye ijyanye na Jenoside yakorewe Abatutsi. Mu gusubiza yagize ati, "Bill Clinton twagiranye ibiganiro byagutse hamwe n'itsinda yari ayoboye. Ni ibiganiro byagarutse ku mubano wacu ndetse nicyo kiri mu byaganiriweho hamwe n'ibindi." Kagame yakomeje avuga ko Bill Clinton niwe wari perezida wa Amerika ubwo mu Rwanda habaga Jenoside yakorewe Abatutsi. Niwe perezida wa mbere wa Amerika wemeye ko igihugu cye cyatereranye Abatutsi bicwaga. Ku magambo ya Blinken yavuze ko kuba Amerika ikigoreka imvugo ari ibintu we yaboneye igisubizo kera binyuze mu ibaruwa yasabye ko yandikwa isubiza ubutumwa bwa Amerika. Perezida wa Repubulika Paul Kagame yakomeje agira ati, "Kuri njye kiriya kibazo cyasubijwe kera. Ubwo twagaragazaga uruhande rwacu si kera cyane nko mu 2014 cyangwa mu mwaka w'2015. Twabonye ubutumwa buturuka hirya no hino ku isi budufata mu mugongo. Icyo gihe twabonye ubutumwa ku ruhande rumwe buvuga kwibuka, buvuga kudufata mu mugongo. Twabonye ubutumwa butandukanye bya demokarasi, uburenganzira bwa muntu n'ibindi. Icyo gihe igihugu cyacu cyandikiye Amerika." Perezida Kagame nanone yakomeje avuga ati, "Ibyo nabasabye icyo gihe narababwiye nti Amerika cyangwa se ikindi gihugu gifite uburenganzira bwo kutubwira ibyo batekereza, byaba bidushimisha cyangwa se bitadushimisha, ibyo nta kibazo tuzabyakira." Hanyuma nanone Perezida wa Repubulika yakomeje agira ngo, "Ingingo y'ingenzi ya kabiri, narababwiye nti kuri iki gikorwa cyo kwibuka twishimira ko mwifatanyije natwe, ariko kuri izi ngingo zindi hari ikintu kimwe twifuza kubasaba." Mu ibaruwa nanone yakomeje yandika yemeje ko, "Mu ibaruwa turababwira tuti ntacyo bitwaye, niba mubishaka mwifatanye natwe mu kwibuka, ariko icyo tubasaba ni kimwe. Mu gihe bigeze ku tariki ya 7 Mata buri mwaka, ese birashoboka ko mwakwifatanya natwe mu kwibuka, ibindi mukabireka?" Nibaro yakomeje yandika Perezida wa Repubulika yaravuze ati, "Umwaka ufite iminsi 365, muduhe umunsi w'iya 7 Mata mwibuke hamwe natwe, hanyuma indi minsi 364 muyikoreshe mutunenga ku bindi mudakunda kuri twe. Bitandukanye ibi bintu mwifatanye natwe mu kwibuka ku munsi umwe, hanyuma mufate indi minsi isigaye mutunenge ibyo mushaka." Mu gusoza igisubizo cye, nyakubahwa Perezida wa Repubulika yagize ati, "Ibindi biza njye ntacyo bintwaye." Nanone kandi Perezida Kagame yasubije abavuga ko adaseka n'itangazamakuru rimuharabika. Perezida Kagame yabajijwe impamvu ku mafoto kenshi agaragara adaseka nk'abandi bayobozi ndetse n'uko yakira abantu bamunenga. Yabajijwe kandi icyo yasubiza ibinyamakuru byandika byibaza ngo Kagame ni muntu ki. Ni kimwe mu bibazo yabajijwe ubwo yari mu kiganiro n'abanyamakuru
b'imbere mu gihugu n'abandi mpuzamahanga bakurikiranye umuhango wo gutangiza icyumweru cyo kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi. Yasubije aseka ati ahari inseko bizasaba ko ngira impano yihariye cyangwa se nyitira abandi, ariko kudaseka bishobora kuba biza kubw'impanuka. Yakomeje agira ati ntacyo mpisha, uwo ubona ni we ndi, wareba ibyo nkora bishobora gusobanura uwo ndi we kurusha uko ngaragara. Amagambo yanjye n'ibikorwa birajyana, uko ngaragara bishobora gutandukana n'ibikorwa cyangwa se uko ntekereza. Perezida Kagame yavuze ko kenshi hari abantu benshi bamufata nk'umuntu mubi, abandi bakavuga bati uko agaragara nta kibi kirimo ko byose biterwa n'ureba. Umukuru w'igihugu yavuze ko imvugo nk'izi ahanini zituruka mu itangazamakuru, cyane cyane iryo mu mahanga, ku buryo hari ibintu byinshi byagiye bivugwa ku Rwanda bihabanye n'u Rwanda. Perezida wa Repubulika nanone yakomeje agira ati hari ibintu byagiye bivugwa kuri iki gihugu mu myaka 30 ishize bigisubirwamo ubu, bisobanuye ko kuri bo nta kintu na kimwe cyahindutse. Bavuga ko u Rwanda ari igihugu gifite abaturage bakennye. Yego turakennye, ntabwo turaho ibihugu byateye imbere biri, ariko ubwo bukene uko bwari mu mwaka w'1995 no mu mwaka w'2000 ntabwo ariko buri mu mwaka wa 2024. Ariko umuntu azakomeza kwandika mu itangazamakuru nk'aho ibyo dufite uyu munsi ari kimwe n'ibyo twari dufite mu myaka 25 ishize. Nanone Perezida wa Repubulika yakomeza agira ati yavuze ko abo banyamakuru bakomeza kubigarura umunsi ku wundi, ku buryo bafata na Kagame wa kera bakamugereranya n'uwa none. Yakomeje agira ati mu minsi ishize nagerageje kuzajya nseka ahari inseko ishobora kuba atari nziza, ariko ndaseka. Kagame wabonaga mu mwaka w'1994, mwaka w'1995 nanone mu mwaka w'2000 ntabwo nasekaga, ntacyo guseka cyari gihari. Uyu munsi kuko hari iterambere nshobora guseka rimwe na rimwe. Perezida wa Repubulika yakomeje agira ati urabona mfite imvi, kera nari mfite umusatsi w'umukara, ubu mfite imvi. Nshobora kugira uruhara niba watekereza ko Kagame wabonye mu myaka 25 ishize ari kimwe n'uwa none, ni ugufata ibintu uko bitari. Perezida wa Repubulika nanone Paul Kagame yavuze ko n'icyo gihe itangazamakuru ritakundaga uko yagaragaraga, ibihe byari bihari nabyo byari bimeze gutyo, kuko byari kuba ari ukubeshya cyangwa se kujijisha guseka kandi ibintu bitameze neza. Nanone Perezida wa Repubulika yakomeje agira ati Kagame ubona ukunda cyangwa se udakunda ntaho azajya uko byagenda kose. Ntabwo nkeneye ko umuntu anyanga cyangwa ngo ankunde, mbaho wankunda utankunda. Yakomeje agira ati ntawe nkesha ukubaho kwanjye, yewe n'ibihugu bikomeye oya, twese turi abantu bajya bavuga ko twaremwe n'Imana. Kuba umuntu yakumva ko yangiraho ububasha, ibyo byo ntabwo bishoboka, yewe n'abakomeye ntibandemye. Bose ninde wabaremye? Turi hano by'igihe gito, iyo tugize amahirwe tubaho imyaka 100. Abo ni abanyamahirwe. Abo bavuga ibyo byose nabo bagira igihe cyabo, bazagenda nkatwe twese, buri wese agira umunsi we. Perezida Kagame yavuze ko iyo myumvire ariyo yamugize uwari we, agakora ibyo agomba gukora nubwo yakora amakosa akayemera kandi akayakosora.
agakora ibigira abandi ibigirira abandi akamaro. Nanone Perezida wa Repubulika yasoje agira ati kumenya ntabwo bigoye, ni njye, ibindi twabiganira. Perezida Kagame avuga ku biganiro yagiranye na Ramaphosa wa Afurika y'Epfo. Perezida Kagame yatangaje ko yanyuzwe n'ibiganiro yagiranye na mugenzi we wa Afurika y'Epfo Cyril Ramaphosa, bigamije kuzahura umubano w'ibihugu byombi ndetse n'inzira yo gukemura ibibazo biri mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Mu kiganiro n'abanyamakuru kuri uyu wa 8 Mata 2024, Perezida Kagame yavuze ko yafashe umwanya uhagije akaganira na Perezida Ramaphosa wari uri mu Rwanda mu rwego rwo kwifatanya n'Abanyarwanda mu kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi ndetse bagashaka inzira yo gukemura ibibazo bihari. Perezida wa Repubulika yagize ati ntabwo twari kumarana amasaha njye na Perezida wa Afurika y'Epfo ngo nituvuge kuri ibyo ngibyo. Ndatekereza ko twaganiriye neza tukumva neza uko ibintu bimeze. Perezida Kagame yasubizaga umunyamakuru wa Sophie Mukoena wa SABC News bari baherutse kugirana ikiganiro mbere y'uko ahura na Perezida Ramaphosa. Perezida wa Repubulika yagize ati bisa naho n'ikiganiro twakoranye, aravuga ikiganiro yakoranye na Sophie Mukoena, nacyo cyarafashije ibyo twavuzeho. Ibibazo wambajije byaduhaye amakuru twembi ndetse bidutegura neza kwinjira muri icyo kiganiro twaranakifashishije. Naranyuzwe, ndizera ko na Perezida Ramaphosa nawe yaranyuzwe ko twatera intambwe mu gukemura ibibazo. Perezida Cyril Ramaphosa wa Afurika y'Epfo mbere yo kuva mu Rwanda mu kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi yatangaje ko ibiganiro yagiranye na Perezida Kagame yibanze ku gukemura ibibazo byashegeshe umubano w'ibihugu byombi mu myaka ishize, ndetse yizeza ko mu bihe biri imbere umubano w'ibihugu byombi uzongera kuba mwiza. Perezida Ramaphosa yavuze ko yari yitabiriye iki gikorwa ku butumire bwa mugenzi we w'u Rwanda Paul Kagame, bituma bongera no kuganira birambuye ku byazahura umubano w'ibihugu byombi. Perezida Ramaphosa yakomeje agira ati ijoro ryakeye twagiranye ibiganiro birambuye ku buryo dushobora kongera kunoza umubano wacu mu buryo bw'ubufatanye, tugakemura ibibazo birimo ibya viza, ibifitanye isano n'ingi, kandi twizeye ko tugiye kujya mu nzira nziza yo kubyutsa no kongera kubaka uyu mubano. Vuze kuwubyutsa kubera ko ni umubano usanzweho, kandi umubano hagati y'ibihugu byombi hari igihe uzamo ibibazo ugahagarara, ariko ibyo bizakemurwa. Perezida Ramaphosa yavuze ko yifuza ko umubano w'ibihugu byombi uba mwiza, kuko bitagenze bityo byaba ari ugushimisha babandi bifuza ko ibihugu bikomeza kubana nabi. Umubano w'ibi bihugu byombi watangiye kuzamo agatotsi ubwo Colonel Karegeya Patrick wayoboye urwego rw'ubutasi bw'u Rwanda yicirwaga i Johannesburg muri Afurika y'Epfo. Icyo gihe Leta y'u Rwanda yashinjwe kugira uruhare muri uru rupfu, gusa u Rwanda rwagiye rubihakana. Perezida Ramaphosa yavuze ko kuva yajya ku butegetsi we na mugenzi we Paul Kagame bagiye bakora ibishoboka ngo bazahure uwo mubano. Perezida Kagame yashingiye ku mubano mwiza ibihugu byagiranye, agaragaza ko bidakwiye ko bikomeza kubana nk'uko bimeze muri iki gihe, ahubwo ko byakabaye bikemura ibibazo bifitanye. Bakunzi ba The Quick Time News, twongeye kubashimira gukomeza kubana natwe, ariko tubasaba gukora like, share na subscribe mu gihe tukibashakira izindi nkuru zijyanye n'iyi. 5/5, Imana ibarinde. After all, there's nothing bad looking like that.
natwe. Thank you.
Thank you.